bisaba kwivugira nuko mba nikomeza umutima nyumvira reka kunaniza gusa no kubona nikenera ndagukunda niwabyumva basi ujye ubonyereza ureke kunaniza bebi dore amaso abo nibyayo bizansaba kuvunika kugeza igihunje nyuma reba mesaje zose nanditse urebe izo wasubije bizatuma ugira impuhwe unsange dore inshuro zose wanditse guhamagara numfate bizatuma ugira impuhwe unsange cyakoze iyi mesaje niyo ya nyuma irimo ibyo unkorera bikambabaza yaba uzi ukuntu ubiryana ntiwakabikoze ngo unyita mu rurebo ya nzakubwira nuza kunsura mbona uri muganga wamvura ukamvura nka tusayo dore amaso abona ibyayo bizansaba kuvunika kugeza igikonje nyuma koko uri sande kuri chati nzajya maboneka contain my blessings namenye yuko ankunda mu minsi isanzwe nzajya mushimira mu byiza no mu bibi ntabwo ajya njya kure amenya ko nayobye akanyobora inzira ikwiriye just why I say hallelujah ah yeah nagupenda jesi poke ya sifa ah yeah nagupenda papa unaweza yote baraburiza munyakazi ugacuri nyegeza nagupenda jesi boke ya sifa urakoze amazina nyatwa Byiringiro Jonathan ukaba ukoresha iyihe mu muziki rero sasa Byiringiro aya nkoresha izina ry'umuziki nkoresha mu gice Jonathan aha ngaho uririmba noneho rero ndashaka ngo mu magambo tuza kugirana aje kuganirwamo n'umuziki cyane kuruta si byo twagiye kuza nawe ntabwo byafashe igihe abatubona bavuga ko wansariye ntabona ko nicuza ku gihe byamfashe kuza ube bisinze ngo ubikora gute urenze mbega nje nka kotura muri samata umfashe marike nka ceceka urukingo noneho urimo seka sofeshi muri samata unkorera akazi cecekeye niba unyumva bebe umva ibyo mvuga nacyo nishoboza tutari kumwe be izo za sitafu nyereka dukana amagiteyi niba unyemera mfata akaboko maze unyereka inzira aha Jonathan hariya niko wambwiye Jonathan umuziki kuri wowe ni igisobanuro ki kuri wowe umuziki igisobanuro cya mbere mu muziki wanjye ni uko yari umwana mama nyine namubwiraga yuko iterambere rizava kuri njye riturutse ku muziki kuko nakundaga kuririmba ikindi kandi nubwo yapfuye inde mama hoso mama nubwo yapfuye ntabwo ibyo naba namubwiye yuko nzakora mu muziki ntabwo byo nabyo ntabwo imana yo yagiye ngo izima n'ubundi nanjye ndacyariho niyo mpamvu ngomba kwesa icyusa cy'uko n'iby'icyo wamubwiye aha ukwiye gusohoza inshingano kugira ngo umuziki wawe uzagende nk'uko ubyifuza ubona urizaca mu yihe nzira ari akanya njye nta bushobozi mfite niyo mpamvu burya baravuga ati umuntu ntabwo yigira umuntu agirwa n'abantu
by'ukuri ndamutse mbonye management ikabasha guteza imbere no mana yanjye niyo kugera nka icyo kikesha ndakeka no mu myaka iri imbere cyangwa mu gihe kiri imbere hari abo yagira akamaro cyangwa nanjye ikabigira akamaro management uba wifuza cyangwa se aka kanya uri gusaba ubufasha kuri management ni bihe bintu uba uri kwisaba yagufasha yagukorera kugira ngo iyo mpano yawe ibashe kugera aho wifuza ibintu yagukorera nyine ubwayo kugira ngo ubashe kugera aho wowe wifuza cyane ibintu management nshaka yuko bizamurira wenda icya mbere ni ukuzamura impano yanjye yego icya kabiri ni uko njye nta bushobozi mfite management ikamfasha icya gatatu ari nacyo cya nyuma yego ni uko nta bushobozi management igushoyemo amafaranga igukoreye imiziki igukoreye audio na video na promotion wowe muri wowe sibyo ni iki wayimarira yagukoreye ibyo bintu nanjye ni ukwiha imbaraga zawe abo twagiye tubona benshi cyane bagiye bizeza abagiye kubafasha ibyo bintu ariko nyuma bamara kubona ibyo bifuzaga bagahita babihenuraho bagahita batandukana nabo wowe muri wowe ubyumva ute njye no kuvuga ngo nuko njye nta hantu nari nagera gusa nyine icyo navuga ko njye ntabwo bimeze nk'abo ngabo ubu si amatakira ngo yingane none se wese uri umuntu nawe ni uko bavuga kandi imitima y'abantu burya ntabwo itekera umuntu ashobora kuba yaraguhemukiye wenda waramufashije ariko mu by'ukuri twese ntabwo dutekera ushaka management ushaka umuntu ugufasha aka kanya rero emeza uwo muntu ushaka akagufasha numvisha icyo ufite wahereza abanyarwanda icyo mfite ubanga management naba wenda numva nifuza yuko yamanajinga aka kanya ufite ijwi watubwiye ko nta mafaranga ufite umwereke numvishe rero iryo jwi ryawe icyo ufite wowe hari indirimbo mfite y'ubuzima wowe yego aha wenda nayiririmba twagiye aba pipo ntibamagaye nge banega iminsi bavuga ko ndumubereye kubera ko uzubara bashinja uburara n'uburaya bidasigaye keke nanurwara rwo kwishima icyayoberanye nuko nava ku isi mareka nzi mbona ndimo mwishima ariko n'imbarutso yo kwishima amarira yanjye reka nyimenyere ibindi ni ubudote oh my god make me better opasi rimwe maze abavuga bareke ugumye ukore nitasema hareruya wani mutayimu nitasema hareruya wani mutayimu ngo babona nashoboye icyo mbarusha njye ni uko nshobotse bisaba kwivugira nuko mba nikomeza umutima nyumvira reka kunaniza gusa no kubona nikenera ndagukunda ntiwabyumva basi ujye ubonyereza ureke kunaniza bebi dore amaso abona ibyayo bizansaba kuvunika kugeza igihunje inyuma reba mesaje zose nanditse urebe izo wasubije bizatuma ugira impuhwe unsange dore inshuro zose wanditse guhamagara n'umfate bizatuma ugira impuhwe unsange cyakoze iyi mesaje niyo ya nyuma irimo ibyo unkorera bikambabaza yaba uzi ukuntu ubiryana ntiwakabikoze ngo unyitamurure oya nzakubwira nuza kunsura mbona uri muganga wamvura
kamvura nka tusayo dore amaso abona ibyayo izansaba kuvunika kugeza igikonje nyuma koko wambwiye ngo meri wawe yayitahiye tunamwifuriza n'ubuko ridashira ariko uwamusezeranyije yuko nubwo wenda naba naratangiye umuziki nyuma yuko apfa gusa nyine isezerano namuhaye ngomba kurisohoza nubwo atakiri wabibona gusa nyine hari undi muhanzi munini wagerageza yego nkande Bruce Melody yego urayizi neza yego ok uri sande kuri chat nzajya maboneka contain my blessings namenye yuko ankunda moments isanzwe nzajya mushimira mu byiza no mu bibi ntabwo ajya njya kure amenya ko nayobye akanyobora inzira ikwiriye just what I say hallelujah Ah yeah, nago penda jesi, boke ya sifa. Ah yeah, nago penda papa, unaweza yote, baraburiza mwenyakazi, ugachubi nyejeza nago penda jesi, boke ya sifa. Iwanje birakara nacambo n'umusoro nagupenda jesi unaweza yote ok noneho ikiri hano urumva njyewe ndashaka ko uririmba kuruta kuvuga uri tayari twagiye kwa John ishyamba si ryerukabe namba umutima wanjye numvubashye Bitura batunze byose banyiyama narababaye niyo indirimbo ndayikunda cyane mbere se kutayiririmba kuva nkiri umwana naka ngaka akahe aka gace nafataga gusa kuko nakundaga yego niba twagiye kwa Juno nayo imbiyuzi ndayizi ok hari iyi nduzi yiwe yego aha ndamutse nkweretse defo zanjye ese nusankotoza mubwiye amabanga yanjye ese nusayamena nopanono ni wowe nahisemo agusa urukundo nkunda mbona rutazaramba ese ufite umwanya uhagije wo kunyigisha no gutegereza ese ufite umwanya uhagije wo kunyihanganira kuzageza igihe nzaba ntakigoranye bebi simbesha karama tekfo wihanganira ibyanjye bidasa neza umwarimu se kigoroye witeguye bingana iki urukundo rwanjye mbona rurakabije sasa rero twagiye ku murundi siho turaba tugarukiye harira twagiye isi iragoyesha cyane cyane uri gutera imbere ntabwo ubona abantu inzigo zabo zari zinyendeje abo wita bacamanika tuzobaneshi ne watera imbere kuko twifuza ko watera imbere ariko nubasumbye twifuza ko wakwama inyuma ukaguma ubasenga mana nshira inzira iki gikombe kindenze mbona abanzi banje sindamusiga ariko ndazi kuri okonto
wasoye ese kuki uririmba uduce noneho umva icyo nshaka message ndagira ngo uyiririmbe neza ngewe ndi naho ndahita nsoreza n'ikiganiro ikiganiro cyawe ntabwo kiraba kinini bisaba kwivugira ugomba nikomeza umutima nyumvira reka kunaniza gusa no kubona nikenera ndagukunda ntiwabyumva basi ujye ubonyereza ureke kunaniza pepi etora amaso abona icyayo bisa nsaba kuvunika kugeza igihe nkunje nyuma reba mesaje zose nanditse urebe izo wasubije bizatuma ugira impuhwe unsange dore inshuro zose wambike guhamagara numfate bizatuma ugira impuhwe unsange cyakoze iyi mesaje niyo ya nyuma irimo iby'unkorera bikambabaza yabuze ukuntu ubiryana ntiwakabikoze ngo nyita mu rureboya nzakubwira nuza kunsura mbona uri muganga wamvura ukamvura nkatusayo atora amaso abona icyayo bisa nsaba kuvunika kugeza igikunje nyuma kokona yes bro ariyo ufite imyaka ingahe imyaka cumi n'umunani ufite imyaka cumi n'umunani wifuza gukora umuziki sibyo nta bushobozi ufite bwo kuba wakora umuziki sibyo ikintu nakubwira sibyo ngira ikintu ubwire abantu bari badukurikiye noneho ubwire n'abagenera abadafite ubushobozi kuba babafasha kuvuga ngo icya mbere nabanza gusaba ni management ese ni ngombwa management ntabwo umuntu yakwifashiriza nta nyungu agutezeho nabyo ntacyo byabitwaye usibye yuko ari gake nta bushobozi nyabwo ni gake bibaho kuko twebwe nyine nta bushobozi cyane ushobora kuba ubu se si uri mutoya mu muziki mwana ubu ntiwaba uri mutoya nabyo ntacyo byabitwaye gusa nyine umuntu akora ikintu anagikunze uriga se uriga aya narasoje warasoje ufite imyaka cumi n'umunani nasoje umwaka ako n'ubundi kuririmba byo naririmbaga naranabikundaga no ku ishuri najyaga banyarwanda banyarwandakazi rero icyo tuba dushaka umunsi ku munsi ni ukugira ngo twaguke noneho twagure n'abana b'u rwanda dore ko abari bo baba bazasigara cyangwa se nanjye ndimo abari twe tuba tuzasigara dukorera na ba bandi batoya nabo baba bazakomoka ari batoya natwe ni twebwe tugira uruhare rwabo kugira ngo babe banini n'uyu munsi rero wagira ikintu ukora kugira ngo n'uyu muntu nawe abe munini umuntu wakifuza kumufasha yakubona kuri iyo nimero nimero yanjye ya MTN iri no kuri WhatsApp ni 0719102998 mfite na Tigo ni 0724362598 ariko hari indirimbo nari mfitiye umuhanzi witwa Kivumbi King wari ufitiye umuhanzi witwa Kivumbi wari umufitiye gute namwandikiye nyine kubera ukuntu twagiye ni agace gatoya ariko navuga ngo inode ya data ntabwo uriya twari kumwari rona you know you understand just feel cool don't get it as bad just give me one spot more than one like this no muriro inside once my see yeah muriro inside ari hose kamugeraho ari hose kamugeraho kandi ndamukunda cyane uramukunda cyane so reka nyine turebe icyo imana ikora ujye usenga
singira rero n'iki kiganiro sibyo okay so reka ngushimire rero kuba waje ngo tugaragaze icyo ufite sibyo imana izabigufashemo ndumva nyuma y'iki kiganiro wenda hari ibindi bizagenda sibyo namaste bashimira cyane ku mwanya mwawe asansante imazo kandi manzaba umugisha asansante gina umugisha w'ibikorwa mukora asansante kandi n'abandi batarengera asansante sa